Umugoroba mwiza nshuti mudukurikiye, tubahaye ikaze ku iteganyagihe mwateguriwe na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Kuri iyi tariki ya 4 Gicurasi 2023, ahenshi mu gihugu haguye imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Turakomeza rero guteganya yuko n'ubundi kuri ku masaha yo hagati ya saa 12 z'umugoroba na saa 6 z'ijoro imvura ikomeza kugwa mu bice byinshi by'igihugu, ariko cyane cyane iby'intara y'Amajyaruguru, y'Iburengerazuba ndetse n'iy'Amajyepfo. Ejo rero ku masaha yo ku gicamunsi turateganya imvura iringaniye, ndetse n'umuyaga nawo uzaba uringaniye, ufite icyerekezo cy'uburasirazuba werekeza mu burengerazuba. Uzaba rero wo uri hagati ya metero 3 n'5 ku isegonda. Ku masaha ya mu gitondo nta mvura duteganya mu turere twose tw'intara y'Amajyepfo. Ibipimo by'ubushyuhe muri iyi ntara bizaba biri hagati ya dogere Celsius 14 na 15. Mu ntara y'Iburengerazuba naho ku masaha ya mu gitondo nta mvura ihateganijwe. Nyabihu niyo iteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hasi, ni ukuvuga ko hazaba hakonje ugereranyije n'ahandi, hakazagera kuri dogere Celsius 12. Mu majyaruguru y'igihugu naho nuko nta mvura duteganya mu turere twaho twose. Ku masaha yo ku gicamunsi hateganyijwe ko Musanze izaba ikonje ugereranyije n'ahandi muri utu turere, nayo ikaba iteganijwemo dogere Celsius 12 ku masaha ya mu gitondo. Mu burasirazuba nta mvura duteganya naho ku masaha ya mu gitondo. Hateganijwe yuko akarere ka Rwamagana ndetse n'akarere ka Kirehe ari two turiwe dukonje ugereranyije n'ahandi muri ntara ku masaha ya mu gitondo, hakaba hateganijweyo dogere Celsius 15, igihe ahandi hasigaye igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 16 na 17. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo dogere Celsius 17, naho ku masaha ya mu gitondo nta mvura duteganya. Hateganijwe imvura rero ku masaha yo ku gicamunsi, imvura ikaba iteganijwe mu turere twose tw'intara y'Amajyepfo. Kamonyi izaba ishyushye ugereranyije n'ahandi, hateganijwe dogere Celsius 25. Imvura kandi iteganijwe mu turere twose tw'intara y'Iburengerazuba ku masaha yo ku gicamunsi. Rusizi niyo izabona igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru, kizagera kuri dogere Celsius 26. Mu majyaruguru y'igihugu naho ku masaha yo ku gicamunsi imvura iteganijwe mu turere twaho. Hateganijwe ko Rulindo ari izaba ishyushye ugereranyije n'ahandi, kazagera kuri dogere Celsius 24. Mu ntara y'Iburasirazuba, Nyagatare niyo iteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru, ariko naho hateganijwe imvura mu turere twaho twose. Nyagatare izagera kuri dogere Celsius 27. Kigali nayo iteganijwemo dogere Celsius 26, nayo ikaba iteganijwemo imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Reka dukomeze turebe imvura mu minsi iri imbere. Nk'uko twabibabwiye mu iteganyagihe ry'iminsi 10, mu karere duherereyemo hakomeje kugaragara isangano ry'umuyaga n'ubuhere bw'umwuka buri hejuru, bigatuma duteganya yuko hagati y'itariki ya 1 na tariki ya 10 imvura izakomeza kugwa, ariko nanone imvura nyinshi ikaba iteganijwe hagati y'itariki ya 1 n'itariki ya 5. Biteganijwemo ko rero kubera imvura nyinshi tumaze iminsi tubona, hari ingaruka zishobora gutera zijyanye n'imyuzure ndetse n'inkangu, ibi bishobora guteza ibindi biza. Dukomeje kubasaba kwitwararika. Dusoza twabwira ko izuba rizarasa saa 11:52 zikarenga saa 12:02 z'umugoroba. Mwakoze, tubifuje kugira ijoro ryiza.